Niko mutambuka Pasikari. Mfite imyaka 70. Uko tubayeho hano ndi hano mbana n'umufasha wanjye w'umukecuru nyine nakoze ukora kamwe niko tubana akatuzanira amazi karamubonye hariya hanze. Ubumuga bwaje nkuze nari maze kugera mu mbyaro zanjye nk'eshanu kuko nabanje kurwara akaguru kamwe. Nkarwaye ntigwambuzaga kugira icyo nikorera. Niko bimeze. Nagiye nagenda natumbarenga naricyo. Ntabwo nakundaga no kwita kuza kuzamuka. Ndakunda. Rero ntabwo rikinga nk'iri ngiri. Nabona hano ko bintu bitanye no gufata uko byabaye. Nabona hano hano ibintu niyo ndi kekera kinga. Hano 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 simbasha guhinda. Ubu sinajya ku igare. Nta kintu mumarira n'imvura iguye imyaka nise sinashobora kuyanura. Niyo nanone sine cyangwa ngo nyanike. Nkigura mbega. Ariko mbonye uwo tuganira nk'uku nirwa nicaye hano umuntu akaza nk'uku tukaganira numva hari ikihere kiyongereyeho maze aho mboneye bano bana rero batangiye kujya baza kundeba hano nk'uko numva rwose numva bahora baza hari ikiyongeraho numva rwose nkumva yagumaho aba bana ikintu bafasha ni nk'iyo myitozo uriho nayo nkwereka bakagira gutagira gutya intoki nkagira gutya intoki ariho abinkoresha numva rwose numva hari ikizemo nkumva intoki ntabwo bibinya bivuyemo cyangwa atagira gutya musa nkumva nawe uko nta n'ubwo yagira gutya hakaba n'ubwo azana utuntu tw'amabuye amavuta yambaye umunyu yeraga ngasigaho hano akagira gutya kirima nkumva ahandi hari kiriya minsi irongera agize hari itandukaniro rihari nuko bamarikira urumva se kandi nkumva ko bankunikirana nkumva akazi akanganiza utugambo twiza nkumva rwose biranyuze yewe mwarakoze uyu muryango ni mwiza ame ni mwiza gusura abantu bageze muri kigero ngezemo rwose ni byiza dore ukuntu ari byiza baratugendera bakaduhugura bakatubwira uko tugomba kwitwara n'uko tugomba kwifata ibyifuzo dukunda kugira cyane cyane ibyo kurekeye iby'inda inda iratubaza tuvuga nk'uko nirwa nicaye ahangaha inzara irambaje ame ukuntu nishimye hambere ahangaha barangobotse bari meze nabi rwose nta gakoma nta kiyeba mbona gakoma mbona n'icyo mana yanjye mwarakoze cyane njye kubona mbona abana barahindutse barahari mana yanjye mbona bashyize aho ngaho yuko ndayigira ndanywa agakoma ndagira ngo n'umukecuru nawe arishima mwankuye ahantu habi rwose ntazagubiragirwa